Uriya mugabo Meshake w'inyakabuye, twarafunganywe, twakoranye ubutumwa, itu kuri Cimerwa. Twamazemo iminsi 3 kuri burigade yo kuri Cimerwa. Meshake uriya musaza, ariko ubu neza turayihanura, badukubita, batwirukana dufite utugoma. Niba ari amacakubiri n'ibihano byari mu Rwanda, Imana niyo yari bivuze ko igiye kugira gute? Gukuraho ingoma mbi yari iriho, yego, y'ubugambanyi. Niyo yabivugaga ati ingoma ya Habyarimana. Ntabwo twatinyaga, twareruraga: ingoma ya Habyarimana kuko ari mbi, ndayihiritse, ndayihiritse. Twirirwaga tuvuga ngo igiti kiratemwe n'imizi yacyo, indege irahanutse. Twirirwaga tubivuga. Habyarimana yishyize hejuru cyane, Imana iramumanuye. Bakadufunga nk'iminsi ingahe. Mfite ubutumwa ku itorero rya ADEPR. ADEPR bakomere, Imana irabaziye. Nagiye kubona roho hari kuri 16 z'uku kwa karindwi, mbona ubutumwa bwa ADEPR. Nabonaga ndi kurira cyane, ndi ahantu ndi kurira cyane. Noneho irangiza irambwira ati: "Rero nje guca agasuzuguro, nje guca agasuzuguro muri ADEPR." Irambwira ati: "Tangaza itangazo muri ADEPR, ubabwire ngo njye Uwiteka." Kandi tukwifuriza amahoro ndetse n'imigisha biva ku Mana Data wa twese, weho umukunzi wacu. Dufashe umwanya kandi tukwifuriza kugubwa neza mu kazi kawe uri gukora uyu munsi. Birashoboka ko nta kazi waba ufite cyangwa uri kunyura mu buzima butakoroheye. Dufashe umwanya tukwifuriza guhura n'ukuboko kwiza kw'Imana kugira ngo iguhindurire amateka, ubuzima bwawe burusheho kugenda bumererwa neza cyane. Njye wumva ndi Ngoboka Miriam Theo, tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Kuri kamera turi kumwe n'umutumirwa, turagira ngo tumusabe atangire yibwira weho udukurikiye muri kano kanya. Imana ishimwe ko twongeye kubonana. Amazina yanjye rero nitwa Uwimana Marita, niyo mazina y'ababyeyi. Ndubatse, mfite umugabo umwe n'abana, amaze kubyara 9. Hariho n'abandi babiri ndera batari abanjye nabyaranye. Abo bose nababyaranye n'umugabo umwe. Imana ishimwe. Umwirondoro wundi, nakijijwe, nabatijwe 93, nibwo nabatijwe muri ADEPR aho bita i Cyangugu i Gashonga. Nkomeza rero umurimo wo gusenga n'uwo kubaha Imana n'abantu. Aderese yanjye niyo. Burya bwose ufite abana 9? Abana 9 rwose, abahungu batanu, abakobwa bane, kandi nababyaye neza kubera Imana, nta n'umwe nigeze mbagwa. Nayo ni amashimwe, kandi ni bazima, bari aho ngaho. Ni ukuri Imana yarabikoze. Bose bariho? Bariho, barahari, barahari. Umva, ni abasore, ubundi wagira ngo ni barumuna banjye. Barahari, barahari rwose, Imana yagize neza. Ariko ni ibyo kwishimirwa kugira ngo ubyare abana 9, bose ubabyare neza, bose bakure. Ni amashimwe y'Imana, ni ukuri. Oya, Imana ishimwe cyane. Kandi hari n'igihe ntazabyara. None se ko mbona ntarasaza, nta na napo ndimo, ndacyakomeje. Ndacyakomeje kubyara kuko ntawe napo ndimo, kuko uwo nonsa afite imyaka 3 n'igice. Rero niyo mpamvu navuze ngo maze kubyara, ntabwo aribo nabyaye, maze kubyara abana 9. Bivuge ngo ejo uzasanga n'10 byageze 11. Imana ishimwe, kandi bariho, nubwo babaho nabi ariko bariho, ariko bariho, ndashima Imana. Kandi mu ishuri bafite ubwenge, Imana ishimwe. Nta nubwo barwaragurika, nta nubwo barwara. Imana ihimbazwe. Amen. Kandi nababyaye neza, sinigeze mbagwa, sinigeze banshyiraho icyuma. Imana ihabwa icyubahiro. Iyo mbabonye rero numva nezerewe, kuko nta n'umuryango ubusanzwe nari mfite. Ndashima Imana, ni ukuri barahari. N'umwuzukuru, ko wamwibagiwe? Mfite n'umwuzukuru. Urashaka kubyara kandi? Ndajya mbyarana ahubwo n'abuzukuru. None se mfite n'umwuzukuru? None se njye muri onapo maze kugera abana 9, ntaba nabwo nsebye nkoze amahano? N'ubundi narabyaye, niba ari uguseba narasebye mu kubyara. None se oya, iyo ubyaye benshi mu Rwanda. Cyangwa mu bantu b'abakire b'abaturanyi. Yego, ntabwo. Ya, kubyara ntabwo ari uguseba, ni ishema. Reka da, ishema naho bivuga. Njye ninjye uzi intambara nahuyemo nazo. Nabyaraga banseka, mbyara banegura, ati: "Uyu yarasaze, ubu ntiyize, niyo mpamvu ari kubyaragura. Ese yabonye isoko?" Nababyaraga bancunaguza, ariko ndashima Imana ko umugabo atigeze agira abyinubira, nawe yari abyishimiye. Na n'uyu munsi ntawe napo ndimo, n'ejo wakumva mbyaye undi, n'umukobwa wanjye akabyara. Nuko kuko Imana yarambwiye ngo: "Nayo ni impano naguhaye, yikoreshe neza." None se ubu uragira nkora iki? Njya muri onapo ubu ngubu? Kubyara nayo ni impano. Nayo ni impano Imana yampaye. Ngiye muri onapo iki gihe abantu banseka. Ntabwo reka n'ubundi abarimo bazashiremo. Aho Imana yumva nzagarukira, abo yanteganyirije nzababyara, hasigaye muzamfasha kubarera. Uzanye agafuko k'umuceri, uzanye imyenda, uzanye amata, bazakura. Kandi n'ubu barakuze, bari bameze neza, ko hari abo nashyingira, abakazana hari abo nabona. Imana ishimwe rero, nayo ni impano, ndashaka nayo kuyikoresha neza. Kugira nabo bazakorera Imana, nabo bazakorera Imana. Ndayikoresha neza nayo. Imana ishimwe ko umugabo atabyinubira. Mbega turi ku murongo umwe, ntabwo tubyinubira, ntabwo abyinubira, kuko n'Imana ibibatanga. Ko nashatse kujya muri onapo, Imana irambuza. Hari igihe ubyara atari wowe ubishaka, ari impano y'Imana. Nashatse kujya muri onapo, Imana irambwira ngo: "Ninde wakubwiye? Ninde wakubwiye ngo ujye muri onapo? Ntujyeyo. Nabitekereje, ntujyeyo, ntujyeyo, ndakubujije." Irambwira ngo ni ubwicanyi. Ndavuga: "Se nkaba nararetse ibyaha byose, nkaba ngiye kwica? Nzababyara, nibapfa Mana nawe uzaba usebye, nibiba nawe uzaba usebye, nibicwa n'inzara." Imana irambwira ngo: "Humura, ntabwo bazasabiriza, ntabwo bazapfa nabi, nzabakuza kandi bazaba abana b'umugisha, kandi benshi bazabifuza." Nkomeza ndibyarira rero. Ubwo harera Imana, ubwo None urakomeje? Ndakomeje. None se mvuge ntawe napo ndimo, nta kinini nzi. N'uyu munsi Imana ifunguye natwita, nkagira gute, nkamubyara, kandi numva nkomeye. Yewe, numvishe umuntu ufite abana 9 ngira ubwoba. Nyine muri iyi Kigali, noneho abo bose nababyariye muri kode, bamvuzaho induru abantu: "Abana benshi basenya inzu, abana benshi buzuza wese, abana benshi." Umva, narahakubitiwe, ariko Imana ikambwira ati: "Mwana wanjye, ndi kumwe nawe, ndi kumwe nawe, aba bana ni umugisha." Ariko nanjye navugizwaga induru ndi muri kode. Abo bose nta n'umwe nabyariye mu nzu yanjye, narakodeshaga. Hari n'aho banyimaga inzu. Bageze ngo ntidufite ubuhamya bwinshi. Hari aho banyimaga inzu, bakambwira ngo: "Reka ta, abo bana nta nzu twaguha, niba ufite abana benshi nta nzu yacu twaguha." Nkagenda, hari n'aho nageze nkajya mbahisha. Umuntu yambaza ngo: "Ufite bangahe?" Kugira mbone inzu, nkabeshya ngo mfite abana batatu. Wabyumvishije? Yazababona ari benshi rero, hashira iminsi akampa préavis. Ariko Imana ishimwe, tubasha kubaho mu minsi mibi, Imana ikabana natwe, ikaturinda, no mu minsi myiza tukabaho. Ariko iyo ntambara nayo narayirwanya. Ariko uzi kubyara uguruka mu mazu y'abandi, ubyara uguruka mu mazu y'abandi, abakwirukana, abagucunaguza, abaguseka, uhetse utwana? Ariko Imana ishimwe. Uyu murimo wayo rero nzawukora kugeza igihe uzarangirira, kandi ndumva nta ndwara n'imwe mfite, ndumva nkomeye. Imana ishimwe. Imana Ndacyakomeje. ihimbazwe. Kuraje. Ndacyakomeje. Ngewe ntacyo nakubwira kuri iyo ntego. Komeza umurimo w'Imana, ukomeze ukoreshe impano Imana yaguhaye. Ni ukuri. Itazakubaza icyo wamajije itarani, itazasanga warayitabitse. Oya, ngomba kuyikoresha neza. Ntihazaburamo nka batanu bajya mu ijuru, cyangwa 10, cyangwa bakorera Imana. Ngo n'ubundi aho ngeze ngomba kuyikoresha neza. None nayikoresheje nshonje, mbabaye, nambaye ubusa, ndya ubusa. Na n'uyu munsi rero ngomba kuguma nyikoresha kugeza igihe Imana izangira neza, cyangwa iyo mpano yayo ikagira gute yo kubyara ikayihagarika, ngasigarana iyo gukorera Imana. Nsengera abarwayi, nsengera abantu. Imana ishimwe, n'ubu ndakomeje. None se ko nta binini, n'ubu inda yajyamo, ntayo nakuramo, namubyara. Okay, uvuze yuko kavukire ari i Cyangugu. Umugabo witwa Meshaki uramuzi? Umugabo bita Meshake, ahubwo nzashaka nomero ze njya mubona kuri YouTube nkamubona. Uriya mugabo Meshake w'inyakabuye, twarafunganywe, twakoranye ubutumwa 96 kuri Simerwa, ari bubyibuke. Njye nari nkiri umukobwa, turi kuvuga ubutumwa mu muhanda. Icyo gihe hariho za burigade, baradufata baradufunga. Ati: "Ibyo mwabikuye he? Ibyo muri kuvuga, ibyo mwabivanye he?" Uri kubyumva? Ubwo butumwa twavugaga ntabwo mvuze. Nta kibazo. Ntabwo mvuze. Bwari ubw'icyo gihe nyine. Twamazemo iminsi 3 kuri burigade yo kuri Simerwa. Meshaki uriya musaza, ariko ubu ntabwo yamenya iwabo ni Nyakabuye, ubu ntiyamenya. Ariko twafungiwe kuri Simerwa icyo gihe, tumaramo iminsi ingahe? Ni 3. Rero njye nigumira muri ibi ngibi, nigumira hano iwacu muri ibi ngibi, ntabwo nashatse kugira gute. Ariko turaziranye cyane uriya musaza, kandi Imana imuhe umugisha, imwongerera imbaraga. Yakoreye Imana mu bihe bibi. Njyewe nageze aho nkajya ntinya 94 neza, turayihanura, badukubita, batwirukana, dufite utugoma. Ubwo rero uriya turaziranye, ndamuzi cyane. Uramushuhuje? Ndamusuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana n'imigisha itanga n'agakiza gafatika bimubeho, kandi akarusho azabona Imana. Azabona Imana, ntabwo ari hano mu isi, ijoro azabona Imana. Niba ari ibyaha byari bigwiriye mu Rwanda, niba ari amacakubiri n'ibihano byari mu Rwanda, Imana niyo yari bivuze ko igiye kugira gute? Gukuraho ingoma mbi yari iriho, yego, y'ubugambanyi. Niyo yabivugaga ati: "Ingoma ya Habyarimana." Ntabwo twatinyaga, twareruraga: "Ingoma ya Habyarimana kuko ari mbi, ndayihiritse, ndayihiritse." Twirirwaga tuvuga ngo igiti kiratemwe n'imizi yacyo, indege irahanutse. Twirirwaga tubivuga mu masoko hehe: indege irahanutse, igiti kiragize Habyarimana. Tukanavuga ngo Habyarimana yishyize hejuru cyane, Imana iramumanuye. Bakadufunga nk'iminsi ingahe, Imana ikadukuramo tugakomeza. Rero ni ingoma mbi yari iriho, Imana yari irambiwe. Nubwo hagendeye Abanyarwanda benshi b'inzirakarengane, ariko n'iriya ngoma mbi n'ibyaha byayo Imana yari irambiwe. Niyo mpamvu rero kandi twarasenze ngo bikurweho, iratubwira ati: "Hoya, ahubwo abanjye nzabarinda, kandi n'abageni benshi ngize gute? Ndabacyuye." Niko Imana yatubwiraga. Rero ntabwo twahagarika iki? Umugambi w'Imana. Okay, ndumva ibintu byo gusenga ubimazemo iminsi, ubimazemo igihe, kuvugana n'Imana ubimazemo iminsi, ubimazemo igihe. Se wenda ni nk'izihe ngaruka ujya uhurira nazo mu murimo w'Imana? Ngewe mbimazemo iminsi. Ingaruka mu murimo w'Imana akenshi ni ubukene, nta yindi ngaruka, ni ubukene, kuko nta mafaranga nsaba. Ntegereza igihe umuntu ari bwibwirize, niyo atibwirije nyine akagenda. Ingaruka ni ubukene, nta kindi mpura mu murimo w'Imana. Ni ubukene, kubera ko nciye amafaranga nayabona, ariko Imana yarambujije. Imana yarambujije iti: "Ntakagire n'umuntu usaba n'igiceri cy'100. Ngewe ubwanjye nzakwihembera, nzakoresha abantu, nzakoresha abakomeye." Ndabirindiriye rero, ndabitegereje. Niyo ngaruka mpura nayo muri uyu murimo w'Imana. Ubwo twari inyuma ya kamera uragira uti: "Mfite ubutumwa ku itorero rya ADEPR." Mfite ubutumwa ku itorero rya ADEPR. ADEPR bakomere, ADEPR baha Imana icyubahiro. Imana irabaziye, amasengesho basenze Imana yarayumvishije. Ubwo butumwa ndabufite. Nibashikame, bakomere kandi bayikomezeho, kuko Imana. Ije kubagirira neza. Nagiye kubona roho hari kuri 16 z'uku kwa 7, mbona ubutumwa bwa ADEPR. Nabonaga ndi kurira cyane, ndi ahantu ndi kurira cyane. Bana yarambwira ngo aba ADEPR bafite amarira menshi, barasenga ariko ntibasubizwa, barasenga ariko Imana basenga ntabwo ibiyereka, ndetse n'ibyo basaba ntabwo babihabwa. Aba ariko Imana imbwira. Noneho irangiza irambwira ati: "Rero nje guca agasuzuguro, nje guca agasuzuguro muri ADEPR." Irambwira ati: "Tangaza itangazo muri ADEPR, ubabwire ngo njye Uwiteka nje gukuraho ubukene bwose ku buzima bwabo. Amasengesho basenze narayumvishije, amarira barize narayumvishije. None njye Uwiteka ndahagurutse, nje gukuraho igisuzuguro cyose, ngiye gushyiraho inzira buri wese azagiramo umugisha, buri wese azaboneramo ubutunzi, buri wese azaboneramo amafaranga. Babwire ngo ikibazo cy'ubukene muri ADEPR ngikuyeho." Niko Imana yambwiye. Irambwira ngo kubera yuko nabonye agahinda, umusore ushaka gukora ubukwe abura inkwano kandi ari umuririmbyi wanjye, umukobwa ushaka gukora ubukwe akagira ubukene, agakundwa n'abandi bafite ubukene, bakabura uko bakora ubukwe ngo bankorere bose bakoze ubukwe. Ibyo byose nkabibona bikambabaza, ndi Uwiteka. Ariko ugenda ubabwire ngo nje gushyiraho inzira kugira ngo bakwe, bashyingirwe. Ngiye kunyereka inyereka, mbona hari uwagiye kwa sebukwe asaba ideni, bamushyingire ku ideni ko azayazana kugira nyine ngo akore umurimo w'Imana akiranutse. Noneho inyereka ko Satani yafunze amayira yose, arinze agira umwuzukuru atarajya kwishyura iryo deni. Imana irambwira ngo rero byarambabaje ibyo byose, n'abandi bashaka gukwa, n'abandi bashaka inkwano bakazibura, bigatuma mu itorero baba ibigugu by'abasore, n'abandi bakaba ibigugu by'abakobwa. Irambwira ngo nyine utangaze iryo tangazo ko nshyizeho urugi rukinguye, ngiye kubaha ubukire. Irabitsindagira ati: "Ngiye kubaha ubukire ADEPR. Gusenga kwabo narakumvishije, abakene barimo, abasore barimo, abakobwa, numvishije gusenga kwabo, nje kubaha ubukire ADEPR yose aho iva ikagera." Imana irambwira ngo ibahaye ubukire. Imana ishimwe, rihabwa icyubahiro ko yumvishije gusenga kwabo. Yumvishije gusenga kwabo, aribwo yahise impa na ririya jambo. Ibyahishuriwe Yohana, igice cyaho cya 3, umurongo waho wa 7 kugera ku wa 8, haravuze ngo: "Wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelifiya uti: Uwera kandi w'ukuri, ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura, aravuga aya magambo ati: Nzi imirimo yawe. Dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye, Alleluia. kandi ntawubasha kurukinga, Alleluia. kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye, Amina. ntiwihakane izina ryanjye." Alleluia. Amen. Aha, ayo niyo magambo Imana yambwiye, kandi abayumva bayasomere abandi. Imana irambwira ngo kuko bitondera amategeko y'Imana, kandi ni ukuri barasenga, ishyize urugi rukinguye ku buzima bwabo. Irambwiye ngo ni ukuri iyera y'ukuri, ikingura ntihagire ukinga, yakinga ntihagire ukingura. Ni ukuri ngo iraje muri ADEPR, kandi ije kugira gute? Kubaha umugisha, kugira ngo ibyo basengeye byose yarabyumvishije, ije kubikora. Rero iryo jambo ntabwo nabasha kurisobanura, ariko abaryumva bajye barisoma, barisomere n'abandi. Uwera w'ukuri, uwera w'ukuri. Wera w'ukuri. Uwera w'ukuri aje ku buzima bw'aba ADEPR. bw'aba ADEPR bitondera amategeko. Ntabwo ari bose, hari umwa ADEPR utitondera amategeko y'Uwiteka. Iravuze ngo uwitondera amategeko y'Uwiteka, uwera w'ukuri araje ku buzima bwe. Imana ishimwe. Rero ayo iryo jambo niryo Imana yampaye ngo nzarisome, kandi ndetse no mu nsengero bashaka bazaryigishe, barisome, babasobanure neza. Uwitondera amategeko y'Imana, akagerageza kwirinda ibyaha n'igisa n'ibyaha, akiringira Imana yiwe ibihe byose, uwo nguwo Uwiteka araje. Kumushyira urugi rufunguye imbere ku buzima bwe, aje kumugirira neza bose babirebe, aje gukuraho igisuzuguro cy'ubukene muri ADEPR. Muri ADEPR. Imana ishimwe rero kandi ihabwe icyubahiro. Abadeperi, igihe mwasengeye, igihe mwahamagariye Imana, igihe mwagiriye mu butayu, igihe mwagiriye mu byumba, igihe mwagiriye mu nsengero, igihe mwabwiriye Imana ngo ibakureho igisuzuguriro, uyu munsi iraje. Uyu munsi iraje. Igihe bahamagariye Imana, igihe barize, igihe bamaze ku musozi w'ubukene, w'ubukene, bazenguruka ubutayu, bamanuka ubundi, Uwiteka araje. Bicwa n'inzara. Uwiteka araje. Bacunaguzwa, bambara utwenda tubi, kandi bafite Mwuka Wera, bafite ijambo ry'Imana, basengera abandi bikaba. Uwiteka aravuze ngo araje nabo kugira ngo abagirire neza. Araje, yumvise gusenga kwabo, araje abarenganure, araje aho basebeye aba ariho abahera ijambo, abahera agaciro. Uwiteka araje. Nibakomere, nibahumure, bakomeze bayiringire, bakomeze bayizere. Iraje gupasura inzira ku buzima bwa buri wese witondera amategeko y'Uwiteka, Uwera w'ukuri, ukinga ntihagire ukingura, yakingura ntihagire ukinga. Aje gushyira inzugi zikinguye ku buzima bwabo. Imana ishimwe, ihabwe icyubahiro. Ubwo nibwo butumwa Imana yampaye ngo mbutangaze. Ndumva niba nta kindi twasoza dusenga. Nta kindi, reka dusenge, dushime Imana, tuyitegereze ko igiye kubikora. Yego. Mana, turagushimiye, uri inyembaraga kandi uri inyabubasha. Ubu bwoko bwawe bwakwibanzeho, ubu bwoko bwawe bwanyagiwe n'imvura, ubu bwoko bwawe Kirisitu bwarashonje, ariko bukomeza bugusenga, bukomeza bwitondera amategeko yawe. Neno Nyiringabo, ndasenze buri wese witondeye amategeko yawe akakwizirikaho, Uwiteka we, umugirire neza nk'uko ubivuze, umuheshe agaciro Nyiringabo we, umukingurire imiryango ikinze. Mana, ndagushimiye rero kandi ndaguhimbaje kuko wumvishije gusenga kwabo, kuko wabizirikanye ukaba ugiye kubihesha agaciro. Ngaho bagirire neza kandi ubarwanirire. Wumva buri wese iri jambo rigira aho rimukura kandi rigira aho rimugeza, yambara imbaraga, komeza gusenga kwizeye, hagutegereje kuko uri mu ruhande rwiwe. Ngaho turinde muri rusange, uturengere, udutabare kandi udutabare Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, udutabare kandi utugirire neza. Mana, nsenze nizeye kubyumvishije kandi ubikoze ku bw'izina ryawe ryera Yesu. Amina, amen.